arangije arambwira ngo ubutumwa nguhaye n'ubw'icyerekezo 2024. Arangije arambwira ngo genda ubwire abanyarwanda n'abanyetorero ngo nibahindukire kubera kuko nimba badahindukiye ngo bihane nzanywe no kubazanira kizatuma bihana. Ndabaza ngo ni iki anzanira imbere iyerekwa anyereka abantu bariho bakora siporo mu buryo bwari butandukanye. Amaze kunyereka abo bantu nabonaga ari benshi cyane, ngiye kubona mbona abo bantu batangiye gukora siporo. Bamaze gukora siporo nagiye kubona mbona bari gukora siporo mu buryo butandukanye. Ngiye kubona mbona bari gukora siporo cyane, bamwe bakoraga bagendesha intoki, abandi bakora bagendesha amatwi, abandi bakora siporo bagendesha utugoyi tw'amaso, abandi nabonaga bari gukora siporo bari kugendesha amavi, bakoraga siporo mu buryo butandukanye. Imana yarambwiye ngo iyo siporo n'umuvugabutumwa, iyo siporo izatuza abantu, iyo siporo abantu bazakirizwamo, iyo siporo abageni bazayitahiramo, iyo siporo n'abadakijwe bazayitahiramo. Imana yarambwiye ngo iyo siporo aho izagusanga niho wemerewe kuyikorera. Nigusanga uri mu kazi niho uzayikorera, nigusanga uri mu nzu niho uzayikorera, nigusanga uri mu nzira ugenda birasabwa ngo uzayikorere ahantu uzaburi. Imana yarambwiye ngo iyo siporo izakorwa n'abakomeye n'aboroheje, izakorwa n'abasore, izakorwa n'abakobwa, izakorwa n'abagabo, izakorwa n'abagore. Imana yarabwiye ngo siporo izakorwa, izakorwa n'uduhinja turi mu nda natwo tuzayikora. Imana iyo siporo izakorwa n'utwana tw'imyaka 5. Imana yarabwiye ngo siporo nta muntu utazayikora. Ariko yarambwiye ngo abantu bamenye Kristo, bahindukiye Kristo by'ukuri, Imana izabashyiramo ikintu cyitwa imigisha. Umunyarwanda yarambwiye ngo nzababwire ngo agahenge kazongera kuboneka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2025, nibwo agahenge kazongera kuboneka. Imana idufashe kandi Imana itugire neza mu izina rya Yesu. Yarabiwe mbega uburangazi, uburangazi kukimurangaye bavandimwe, ikimana itabakuriye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ayiwe akabaroza, akabaroza, akabarozi karahutse. Imana ije guhemba abarozi, abasambanyi, abariganya, abaterekera, abaragoza, abajura, abajya mu bapfumu. Imana iraje guhemba ndetse no guhana. Nimuhindukire Uwiteka kuko ari bugufi, muhindukire Uwiteka mukizwe kuko yiteguye kubagira neza. Ariko nimudahindukire Uwiteka ngo mukizwe, aje guhemba ndetse no guhana vuba bidatinze. Alleluya. Christi for the sans lewin mola ni for the sans lewin haya sini for the sans shelewi ninimo. Amen. Turagushimiye Christi for turakwakiriye. Wibwira abantu bongere bibuke abandi bakumenye urinde. Murakoze cyane. Nitwa Mugisha Joel, ndumugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana batatu ariko tubyaye kabiri. Mbarizwa mu itorero ADPR, icyicaro ni Kinyinya, itorero ni Kami, ururembo rw'umujyi wa Kigali. Hejejwe n'Imana kuko yemeye ku munsi ngaruka tukababwira inkuru nziza z'ubutumwa Imana yabadutumyeho. Murakoze cyane. Karibu. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ubushize turi kumwe hari ubutumwa watanze, ndabizi hari umusaruro buryo ubutumwa bugira. Tuba twashyizeho nimero zanyu, ubona hari cyo abantu bwabakozeho bakagira impinduka zatuma hari ibyo bareka ndetse bakomera muri Kristo Yesu. Birumvikana cyane, hari icyo bwakoze. Abantu bari kurushaho guhindukira Kristo, bari kurushaho kwihana ibyaha, ndetse hari n'indi mirimo n'ibitangaza Imana ikomeje gukora, cyane yo gukiza abarwayi mu buryo butandukanye hirya no hino. Imana ishimwe. Urakoze cyane. Ndagira rero uyu munsi tuguhe n'ubundi wongere uganire n'abantu b'Imana bari hirya no hino. Nk'uko wabibonye ni benshi. Niki ubazaniye? Imana yakubwenguke.
birumvikana no butumwa nahawe n'Imana kugeza ku banyetorero no ku banyarwanda hirya no hino ndetse hari no ku isi hirya no hino. Ubutumwa rero burabanzirizwa n'indirimbo y'igihangano cy'umwuka yitwa Uburangaza. Ayiwe mbega uburangaza, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, ikimana itabakuriye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ayiwe mbega uburangaza, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, ikimana itabakuriye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ndakubwira nshize amanga nushaka umpinge, ndakubwira nshize amanga nushaka unyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusinzi ngo udacibwa mu muryango, komeza winywera ariko igiye ni gitoya. Ndakubwira nshize amanga nushaka umpinge, ndakubwira nshize amanga nushaka unyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusinzi ngo udacibwa mu muryango, komeza winywera ariko igihe ni gitoya. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, by'Imana itabakoreye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, by'Imana itabakoreye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ndakubwira nshize amanga nushaka umpinge, ndakubwira nshize amanga nushaka unyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso, igihe ni gito bakakureba bakakuyoberwa. Ndakubwira nshize amanga nushaka umpinge, ndakubwira nshize amanga nushaka kunyange, ibya mbere warabipinze ariko reka nkubwire ibya nyuma. Dore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso, igihe ni gito bakakureba bakakuyoberwa. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, iby'Imana itabakoreye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Ayiwe mbega uburangazi, uburangazi kuki murangaye bavandimwe, iby'Imana itabakuriye niki, mwabaye maso mukita kwiherezo. Akabaroza, akabaroza, akabarozi karahutse. Imana ije guhemba abarozi, abasambanyi, abariganya, abaterekera, abaraguza, abajura, abajya mu bapfumu. Imana iraje guhemba ndetse no guhana. Nimuhindukire Uwiteka kuko ari bugufi, muhindukire Uwiteka mukizwe kuko yiteguye kubagira neza. Ariko nimudahindukire Uwiteka ngo mukizwe, aje guhemba ndetse no guhana vuba bidatinze. Akabarozi ngo abarozi mani zaba bazi inshengero zayo we, abarozi mani zaba bazi inshengero zayo we, imfubyi zirarira ababyeyi bagataka. Ayi ayo marira yose mumenye ko yageze mwijuru, abarozi mani zaba bazi inshengero zayo we, abarozi mani zaba bazi inshengero zayo we, imfubyi zirarira ababyeyi bagataka. Ayi ayo marira yose mumenye ko yageze mwijuru, databuja
ibyo baduhaye turabivuze, dukarabiye imbere yabo batazavuga ngo ntibumvise, turakarabye databuja ibyo waduhaye turabivuze, dukarabiye imbere yabo batazavuga ngo ntibumvise, turabivuze. Intego y'ubutumwa iragira ati buri wese agomba kubera amaso ubugingo bwe, kuko ibyo Yesu Kristo yasize avuze n'ibyo yavugiye mu kanwa k'abahanuzi byose birasohoye hatabuzemo na kimwe. Mana arambwiye ngo nimbwire abanyarwanda n'abanyetorero ngo manda y'Uwiteka iravuze, manda y'Uwiteka iravuze, manda y'Uwiteka iravuze. Arangije arambwira ngo mbabwire ngo mbwire abantu bari mu nzira mbi, nimuve mu nzira mbi, imanda y'Uwiteka itavuga igasanga mukiri muri iyo nzira. Ndamubaza ngo abagenzi bari mu nzira bibwira ko bari mu nzira n'abameze bate? Arambwira ngo abo bagenzi bari mu nzira bibwira ko bari mu nzira n'abantu babatijwe mu mazi menshi bari mu itorero, abo bantu nibo bari kwibwira mu mitima yabo ko bari mu nzira, inyamara babatijwe ntibahinduka, barabatijwe ntibakizwa, barabatijwe mu mitima yabo ntibahinduka, barushaho gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka mu buryo butandukanye mu nzu yitiriwe izina ry'Uwiteka. Abo ngabo narabwiwe ngo nibo bagenzi bari mu nzira bibwira ko bari mu nzira. Imana irambwira rero ngo nibababwire ngo bahindukire Uwiteka, bave muri iyo nzira imanda y'Uwiteka itavuga igasanga bakiri muri iyo nzira. Imana idutabare kandi Imana itugire neza. Na ubutumwa bwo kugeza ku banyarwanda n'abanyetorero, nabwiwe ko ari ubutumwa bw'icyerekezo 2024. Ubwo butumwa nabwo ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12 zari 5:30 z'ijoro. Imana yarangendereye, nari ahantu mu iteraniro turi gusenga n'abandi bantu, Imana irangenderera inzanira ubutumwa bwo kubwira abo bantu, ndetse imbwirwa ko nzabwira n'abantu hirya no hino ku isi ndetse no mu gihugu. Irambwira ngo bwira abantu ngo nibankorere bagifite uburyo bugiye kubura, n'igihe cyo kunkorera kigiye kubura. Arangije arambwira ngo ubutumwa nguhaye n'ubw'icyerekezo 2024. Arangije arambwira ngo genda ubwire abanyarwanda n'abanyetorero ngo nibahindukire, kubera kuko nimba badahindukiye ngo bihane, nzanywe no kubazanira ikizatuma bihana. Ndabaza ngo ni iki? Anzanira imbere iyerekwa, anyereka abantu bariho bakora siporo mu buryo bwari butandukanye. Amaze kunyereka abo bantu nabonaga ari benshi cyane, ngiye kubona mbona abo bantu batangiye gukora siporo. Bamaze gukora siporo nagiye kubona mbona bari gukora siporo mu buryo butandukanye. Ngiye kubona mbona bari gukora siporo cyane, bamwe bakoraga bagendesha intoki, abandi bakora bagendesha amatwi, abandi bakora siporo bagendesha utugoyi tw'amaso, abandi nabonaga bari gukora siporo bari kugendesha amavi, bakoraga siporo mu buryo butandukanye. Ngiye kumva numva ijwi rimbwira ngo bwira abanyarwanda n'abanyetorero ngo kuko barushijeho kugomera Uwiteka, Imana yabagiriye neza, ibarabagaburira, ibaha amazu meza, ibaha amamodoka meza, ibaha butunzi, barangije barakiranirwa bibagirwa Imana yagize ute yabagiriye neza. Barangije bararya barahaga, imirimo n'ibitangaza birakoreka, mbona abantu barabyibushye. Ngiye kubona mbona abo bantu iyo siporo ibaje imbere, ndabwirwa ngo bambwire ngo nimba badahindukiriye Uwiteka ngo bihane,
Imana imbere y'umunyarwanda wese, imbere y'umunyamahanga, imbere y'umuzungu, imbere y'umunyamerika, imbere y'umunyakenya, imbere y'umushinwa, imbere y'abantu bari hirya no hino ku isi, Imana yashyize ikintu cyitwa siporo, kuko barushijeho kuninira Imana, bakora n'ibyaha mu buryo butandukanye. Imana irambwira ngo icyo ishaka no kubahindukira, ariko niba badahindukiriye Uwiteka, yarambwiye ngo azabwire ngo iyo siporo izabihanisha, Imana idutabare kandi Imana itugire neza. Imana yarambwiye ngo iyo siporo n'umuvugabutumwa, iyo siporo izatuza abantu, iyo siporo abantu bazayikirizwamo, iyo siporo abageni bazayitahiramo, iyo siporo n'abadakijwe bazayitahiramo. Imana yarambwiye ngo iyo siporo aho izagusanga niho wemerewe kuyikorera. Nigusanga uri mu kazi niho uzayikorera. Nigusanga uri mu nzu niho uzayikorera. Nigusanga uri mu nzira ugenda birasabwa ngo uzayikorera ahantu uzaburi. Imana yarambwiye ngo iyo siporo izakorwa n'abakomeye n'aboroheje, izakorwa n'abasore, izakorwa n'abakobwa, izakorwa n'abagabo, izakorwa n'abagore. Imana yarambwiye ngo iyo siporo izakorwa, izakorwa n'uduhinja turi mu nda natwo tuzayikora. Imana iyo siporo izakorwa n'utwana tw'imyaka itanu. Imana yarambwiye ngo iyo siporo nta muntu utazayikora. Ariko yarambwiye ngo abantu bamenye Kristo, bahindukiye Kristo by'ukuri, Imana izabashyiriramo ikintu cyitwa imigisha. Umunyarwanda baravuga ngo dushyiriremo imiyaga, ahari iyo migisha nimba ari imiyaga izashyiriramo abakristo ntabwo nanjye mbizi, ariko Imana idutabare. Nanjye uko nabyumva hari nuko izadushyiramo imiyaga. Iryo jambo turivuge muri ubwo busobanuro, nubwo rivugwa n'abantu badakijijwe, ariko Imana izadushyiramo imiyaga. Imana idufashe mu izina rya Yesu, kandi Imana itugire neza. Yampaye ijambo rishyigikira ubu butumwa bwitwa siporo, riri muri Yesaya igice cya mbere, umurongo waho wa 16. Riravuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu, bive imbere yanjye, mureke gukora nabi, mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganure abarengana, mucire imfubyi urubanza, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Nimuze tujye inama, ni ku Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Imana idutabare kandi Imana itugire neza. Iyo abantu bumvisha inkota bahinda umushyitsi, bakagira ati ibibazo biravutse, Imana yarambwiye ngo aya magambo wumvishe niwayakurikiza, aya magambo wumvishe niwahindukirira, ubwayo niyo azakubera inkota. Imana idutabare kandi Imana itugire neza. Tugikomeje ubutumwa bw'icyerekezo 2024, nanone marayika w'Uwiteka aje imbere arambwira ngo kuko abantu barushijeho kuninira Imana, bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka mu buryo butandukanye, abantu barasambana, abantu baraterekera, abantu bararaguza, abantu bagira inzangano mu mitima, abantu bagira ubwicanyi, abantu bagira ubugambanyi, abantu bagira kwangana, abantu buzurwa mw'ibyaha by'ubugome bitandukanye. Imana yarambwiye ngo kandi nanone ibyo byarayibabaje, ariko nubwo byayibabaje irashaka ko muhindukirira Uwiteka mu izina rya Yesu. Imana yarambwiye ngo kubera ko barushijeho kugoma, kuva 2020 Imana imbere y'umuntu wese uturi isi ihazanye ikintu cyitwa umunzani. Barakubwira ngo wihane, ukarushaho kwihagararaho, ukavuga ngo nta byaha ufite, ukavuga ngo urakijijwe, ukavuga ngo wamenye Imana, ukavuga ngo uzaba wihane ejo. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo wabivuze gutyo, igihe kirageze kandi kirasohoye. Imana ikuzaniye umunzani, noneho uzapima ibiro by'ibyaha wakoze, cyangwa se uzapima gukiranuka wakoze imbere y'Imana. Nagiye kubona nkibwirwa
uwo munzani uwo munzani Imana yarasobanuye ngo numunzani witwa urudodo urudodo mwese muraruzi abo bikubwira ubutumwa urudodo ruri abadodesha nirwo Imana yanyeretse igiye gupimisha ibyaha by'abantu ndetse no gukiranuka kw'abantu kuko abantu barushijeho kuninira Imana no kuyigomera nagiye kubona mbona akimbwira kwizanye umunzani witwa urudodo nabonye ikintu cyitwa umusozi w'inkanku imbere yanjye umusozi muremure cyane ngiye kubona mbona wa musozi urimo umwobo muremure cyane mbona rwa rudodo rwambukiranyije wa mukoki ngiye kubona mbona abantu mubari imbere haje imbere umubare w'abantu 50 mbona ba bantu mbona batangiye kujya kwa rwa rudodo ndabaza ngo ko mbona barugiyeho ndabwirwa ngo ibyaha abantu bakoze bigiye gupimirwa kuriya munzani witwa urudodo Imana idufashe ngiye kubona mbona abantu batangiye kujya kwa rwa rudodo mbona baragiye nabonaga abantu ibiro byabo byo gukiranuka bitari kuzura ariko ibiro byo gukiranirwa bicyuzura abi ibiro byo gukiranirwaga byuzuraga nabonaga bari kugwa hehe mwa wa mukoki nagiye kubona mbona umubare w'abantu 50 bagiye mwa wa mukoki natunguwe kubona hasigaye hambutse umuntu umwe kwa rwa rudodo rw'umunzani ndabwirwa ngo uriya muntu wambutse niwe ibiro byo gukiranuka byagize ute byashitse Imana idutabare kandi Imana tugire neza mu izina rya Yesu ndabaza ngo ko bariya batambutse ndabwirwa ngo bariya hari ababuze amagarama hari ababuze amarobo hari ababuze utweze ze ibiro byabo ntabwo byuzuye Imana yarambwiye ngo n'agakungugu karya ko ku butaka burya udukungugu two ku butaka tugira imibare Imana yarambwiye ngo uko tugira imibare na niko ibiro by'umuntu ibiro byabuze kwa bariya abantu baguye muri amwobo Imana irambwira ngo nimuhindukire riruwiteka kuko igihe ni iki ngiki cyo guhindukira uwiteka nimba mudahindukiye Imana iraje guhemba ndetse no guhana ariko nawe ibyaha byanyu byatukura tukutuku birahinduka umweru bise na sheregi Imana irashaka ko muhindukira uwiteka Imana irashaka ko mukizwa mukava mu byaha mukareka mukareka ubugome mukareka ubugambanyi mukareka guterekera mukareka kuraguza mukareka kuroga mukareka gupfumura mukareka gusambana Imana yarambwiye ngo yarababaye cyane ubundi yababajwe n'ibyaha bitandukanye cyane ubusambanyi ubusambanyi burimo butinganya Imana byarayibabaje abagore barasambana n'abagore abagabo bagasambana n'abagabo ariko ibyo byababaje Imana irashaka ko muhindukira uwiteka abasore barasambana n'abasore abakobwa bagasambana n'abakobwa ibyo ni ibyaha byitwa indengakamere byituga tugiye ku rugi rw'Imana birayibabaza ariko nubwo byayibabaje Imana iracyari ku ndebe y'imbabazi Imana idutabare kandi Imana tugire neza dusome ijambo rishyigikiye ubu butumwa nahawe n'Imana Ezekiyeli 15 Ezekiyeli 15 ijambo ravuze ngo maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nawe mwana w'umuntu igiti cy'umuzabibu ndetse n'amashami yacyo birusha ikibindi biti byo mu kibira mbese hari uwagishakaho ibisate ngo mbese hari uwagishakaho ibisate ngo abikoreshe cyangwa se umuntu yagishaka yakibazamo agati ko kumanikaho ikintu ndore bagitaye mu muriro nk'inkwi umutwe wacyo n'ikibuno cyacyo birashirira kandi agati yacyo nawo harasha mbese hari icyo cyamara ndore kikiriho nacyo cyamaze kaswe ubu muriro umaze kugitwika kigashya hari icyo cyamara Umwami Uwiteka avuga ati uko umuzabibu umeze mu biti byo mu kibira uwo natanzeho inkwi niko nzatanga abaturage b'i Yerusalemu kandi nzabarindisha igitsure nibasohoka bavuye mu muriro bazagwa mu wundi kandi namwe muzamenya yuko ndi Uwiteka ubwo nzabarindisha igitsure kandi igihugu nzakigira amatongo
kuko bacumuye kuwite kuko bacumuye niko umwami uwiteka avuga wowe uteza amatwi iri jambo ndagira ngo nkubwire ko uwiteka adafite umugambi wo guhindura igihugu amatongo nkuko mubyumvishe ahubwo umugambi uwiteka afite nuko mwamuhindukirira mukareka ibyaha bitandukanye muri wo mukora byababaje uwiteka imana umugambi ifite nuko abantu bahindukira ariko tugarutse kwa jambo riri muri Yesaya ryavuze ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkoti zabarya imana irashaka ko mwiyuhagira mukiboneza mugakuraho ibyaha byo mu mirimo yanyu bikava imbere y'uwiteka mukiga gukorana neza mukareka gukora nabi imana idufashe kandi imana itugire neza gisobanurirwa ubutumwa nahawe n'imana bw'icyerekezo 2024 nanone maraka witeka araje arambwira ngo haguruka ubwire abanyarwanda n'abanyetorero ndetse n'abantu baturisi kuko barushije kugomera uwiteka imana arambwiye ngo nzababwire ngo imyaka uko ari ine n'imyaka iruhanyije n'imyaka itoroshe n'imyaka irimo amage n'imyaka irimo amakuba n'imyaka irimo ibibazo n'imyaka irimo izitane zitandukanye ariko harahirwa umuntu wishingikirije kuwiteka umuririmbyi yaravuze ngo abari mu mababa y'uwiteka naho isi yahinduka twebwe turashinganye urasabwa iki urasabwa kwishira mu mababa y'uwiteka urasabwa kwishingikiriza kuwiteka urasabwa kwishingikiriza ku mana ishobora byose kugira ngo izakurinde kubw'imyaka ine iruhanyije tugiye gucamo cyangwa se turi gucamo imana idufashe nanone maraka witeka arangendere arambwira ngo kuko abantu barushijeho kugoma imana izanye ikintu cyitwa umukwabu mukwabu murawuzi mukwabu ushinzwe kurwanya ibintu bitari byiza no mu gihugu cyacu mukwabu barawurwaba bakora umukwabu bahiga banwara umugi bahiga viola abana bahiga abantu bakora ibyaha bitandukanye bahiga abanyabyaha niwacu mu Rwanda turabikora ndetse no hirya no Imana irambwira ngo uko abantu barwanya ibiyobyabwenge bakarwanya ibyaha bitandukanye baviola abana busambanyi ikarwanya abanyabyaha banwara umugi niko imana imanuye polisi kugira ngo irwanye ikintu cyitwa abanyabyaha banze kwihana imana arambwiye ngo nzababwire ngo umukwabu w'imana urakomeje kuva 2020 kugera 2024 umukwabu w'imana urakomeje kandi polisi y'imana ikomeje akazi ikangurira abantu kwihana ikangurira abantu kwezwa ikangurira abantu guhindukira Kristo ni ukuvuga ngo uwo mukwabu w'imana n'ingabo imana imanuye kugira ngo izo ngabo z'imana zirwanire imana ishyaka kugira ngo abanyabyaha babashe guhindukira uwiteka babashe gukizwa babashe kureka ibyaha ariko imana arambwiye ngo burya mu mukwabu nta mahoro abamo burya mu mukwabu nta munezero urimo burya mu mukwabu harimo amakuba atandukanye mu mukwabu barafungwa mu mukwabu bagakubitwa mu mukwabu habamo ibintu bibi cyane bitandukanye imana yarambwiye rero ngo ntimunezezwe n'umukwabu imana imanuye mu gihugu cyangwa ku isi ahubwo munezezwe n'uko mwahindukira Kristo Yesu kugira ngo imbabazi z'imana zibabeho mu izina rya Yesu imana irangije irambwira ngo nzababwire ngo kuva 2020 n'imyaka igoye yarambwiye ngo nta musevire uzaca muri iyo myaka nta musevire uzaca muri iyo myaka musevire tuvuga ni umuntu utazi Kristo ni umuntu udakijijwe ni umuntu utaramenye Imana ye n'abazacamo n'abazaba ubuhamya bw'uko bazaba baraciye mu myaka iruhanyije Imana idutabare Imana irambwira ngo nzababwire ngo ariko abari mu mababa y'Uwiteka ku bantu bamenye Kristo ku bantu bakijijwe ku bantu bazakizwa nabo bazarindwa mu izina rya Yesu Imana arambwiye ngo muri uyu mukwabu abageni bazataha
muri uyu mukwabu abapagani bazataha kuko mu mukwabu nta mikino ibamo mu mukwabu nta guseka kubamo imana idufashe imana yarambwiye ngo nzababwire ngo agahenge kazongera kuboneka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2025 nibwo agahenge kazongera kuboneka imana idufashe kandi imana tugire neza mu izina rya Yesu yarambwiye ngo nzababwire ngo ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12 2024 5:59 mana yarambwiye ngo nibwo noneho umukwabu uzaburimbanyije mana yarambwiye ngo nzababwire ngo nibwo siporo izabirimbanyije mana yarambwiye ngo nzababwire ngo nibwo umunzani uzaburimbanyije ariko irambwira ngo nubwo uzaburimbanyije ku itariki ya mbere ngo ikirere kizongera kweyuka yewe yarambwiye ngo kizeyuka mu buryo budasanzwe butanegeze kubaho imana idufashe imana tugire neza mu izina rya Yesu imana irambwira ngo harabazabakiriho harabazabatakiriho ariko yarambwiye ngo abazabakiriho bazavuga banahamye ko irijwi baryumvishe bazahamya bavuge ko bumvishe imvugo y'imana yarambwiye ngo nubwo abantu nta rukundo bagifite nubwo abantu bafitanye kugambana nubwo abantu bafitanye ubwicanyi mu mitima nubwo abantu batagikundirana batagisurana nubwo abantu buzwemo na kamera zitandukanye imana yarambwiye ngo umwaka iyo tariki ya mbere bazayinjiramo bafite umunezero bazayinjiramo bakumburanye bazayinjiramo bashakana bazayinjiramo mbese bafitanye ubwuzu bw'urukundo n'urukumbuzi kuko yarambwiye ngo iyi myaka ine n'imyaka iruhanyije n'imyaka igoranye n'imyaka mbese irimo amakuba atandukanye nta mishinyiko iyirimo ishingikirize ku Uwiteka niho honyine gusa hari amahoro imana idufashe kandi imana itugire neza ijambo ry'imana riri mu migani 27 umurongo wa 7 riravuga ngo umuntu wijuse akandagira mu buki ariko indishonje ikirura cyose kirayiryohera ndagira ngo nkubwire ngo ijambo imana yari impaye ishabishatse kuvuga iki byaravuga ngo abanyarwanda abanyetorero abantu baturi isi hirya no hino barijuse bijuse gute imana yabahaye umugisha imana yabagiriye neza imana ibahindura amateka barangije barijuta bamaze kwijuta baryoherwa n'ubuki bamaze kuryoherwa n'ubuki bagera aho babujugunya hasi bamaze kujugunya barangije barabukandagira imana idufashe bishatse kuvuga iki imana yaguhaye umugisha imana yaguhinduriye amateka imana yaguhaye amashuri imana yaguhaye amafaranga imana yaguhaye akazi urangije ntiwagakiranukiramo urakaribata ugakorera mu ibyaha bitandukanye bishatse kuvuga ko wari base umugisha wari base mu buki ariko inda ishonje n'ikintu cyose kirura kigira ute kirayiryohera ndagira ngo nkubwire ngo urasabwa guhindukirira Uwiteka nimba udahindukiriye Uwiteka imana yarambwiye ngo ubwo buki yaguhaye imana igiye kubukwaka nimara kubukwaka ibwereza indishonje kuko hari indishonje ishaka kurya ubuki hari indishonje idaherutse ubuki hari indishonje itazi ubuki ubuki imana yaguhaye nshuti mwene data uteze amatwi iri jambo nshuti mwene data ukurikiye ubutumwa imana yaguhaye akazi usambaniramo imana yaguhaye akazi uterekereramo imana yaguhaye akazi ukora ibyangwa n'amaso witeka mu buryo butandukanye ugira agasuzuguro uri umunyamujinya uri umugambanyi uraterekera uraraguza waciye umugabo wawe inyuma nawe urabizi uzi ko waciye umugabo wawe inyuma imana byarayibabaje wari basa umugisha waciye umugore wawe inyuma usambana n'undi mugore ugira ngo imana ntikureba ijambo ry'imana ravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana warabikoze imana irakureka wasambanye imana irakureka waciye umugabo inyuma imana yarakuretse ugira ngo ntikureba ariko imana iravuze ngo umunsi umwe izaguhana nimara kuguhana izabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana imana idutabare ijambo riri mu byahishuwe tugarutseho
3:15. Ijambo rivuga ngo nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko urakaza uyazi udakonje ntubire. Ngiye kukuruka kukuvuga uti ndi umukire, ndatunze ndatunganiwe ntacyo nkennye. Utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, uri umukene, uri n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Ndore ndakugira inama, ungureho izaba yatunganyirijwe mu ruganda, ubona ukuba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho n'umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo humuke. Abo nkunda bose ndabacyanka abantu ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, zinjiriwe dusangire, unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, kuko nanjye nanesheje nicarana na Data ku ntebe. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Mwuka ari kubwira amatorero ngo nimuhindukirire Uwiteka. Mwuka ari kubwira amatorero ngo nimwihane muve mu byaha. Ibyo mukorera mu mirimo yanyu murabizi. Imana yararambiwe, Imana yarababaye, Imana yarambwiye ngo ibyaha byari tugatuze. Bimaze kwitugatuga diumunuko bituma Imana ibabara. Ariko nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu Rwanda, nimwemera mukumvira muzarya ibyiza by'amahanga. Ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya, kuko akanwa kuwiteka ariko kabivuze. Shuti bakundwa bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo ikimana ishaka ku Banyarwanda, ikimana ishaka ku banyetorero, nuko mwahindukirira Uwiteka mukihana ibyaha, mugahindukira Uwiteka mugakizwa, mugahindukira Uwiteka mukamenya Imana by'ukuri, kubera kuko Imana irashaka ko abantu bahindukira Uwiteka. Ubundi iyo tubwira abantu ubutumwa nk'ubu ngubu baragira ati ahari intambara igiye kuba, ntabwo ariko bimeze, ntabwo intambara igiye kuba, ahubwo Imana irashaka ko muhindukira. Ubundi Nenevi iyo na atumwa i Nenevi, abantu bari bazi ko Nenevi agiye kurimbuka, kandi na Yona niko yari azi, ariko Nenevi baciye bugufi. Bamaze guca bugufi bahindukira Uwiteka, bamaze guhindukira Uwiteka Imana irahababarira, kuko yari yohereje umugaragu wayo nde Yona. Rero ntibishatse kuvuga ko Imana ntacyayitababarira, Imana ni umubyeyi, Imana ni urukundo, Imana ikunda abantu, Imana ikunda Abanyarwanda, Imana ikunda abanyamahanga, Imana ikunda abakomeye, Imana ikunda aboroheje, ariko Imana ikanga umunyabyaha, yanga icyaha, ikanga umuntu ukora icyaha. Ariko uhindukira Uwiteka Imana yakubabarira, kuko ni umunyembabazi. Nakubwiraga ngo iyi myaka tugiye kunyuramo abantu bazakora siporo mu buryo butandukanye. Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo tugarutse kuri siporo, ahantu izagusanga aho ariho uzayikorera. Nigusanga mu rugo urayikorera mu rugo, nigusanga mu kazi urayikorera mu kazi. Ye umwana nimusanga mu cyuma niho araza kuyikorera, kuko n'umwana azakora siporo mu ruhande rwe. Imana idufashe, kandi Imana itugire neza mu izina rya Yesu. Imana ishaka nuko mwahindukira mugakizwa, mwahindukira mukamenya Imana by'ukuri, kuko yiteguye kubagirira ibambe n'imbabazi mu izina rya Yesu. Mu Nyarwanda yaravuze ngo agakunza ababiri karabateranya, kandi koko agakunza ababiri karabateranya. Imana ikishaka nuko mwahindukira, kuko Imana irabakunda. Nta mpamvu Satani yakomeza kubagira imbatazi, kuko Imana irabakunda. Nimba Imana ibashaka rero, nimwigobotore umwanzi Satani, dore ntabwo ahemba. Murimbyi yaravuze ngo ibihembo Satani ahemba abakozi be ni ukubakubita, yarangiza abandi akabafunga. Imana idufashe, kandi Imana itugire neza. Rero agakunze babiri karabateranya, icyo Imana ishaka abantu ko bayihindukirira, Imana ikabagirira neza mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riri byashuwe na none 22:12 ivuze iki? Riravuze ngo ndore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alfa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo, kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo,
kandi banyure mu marembo binjire muri gwa rembo 15 haravuze ngo hanze hazabimbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora imana idufashe kandi imana tugire neza abantu bazi ko gukora ibyaha ari ugusambana abantu bazi ko gukora ibyaha ari ukugira ute ariko burya no kubesha nacyo ni icyaha gikomeye cyane imana izahanira iki izahanira abantu urasabwa rero kwitwararika urasabwa kwirinda urasabwa kurinda ururimi rwawe kubera kuko Kristo araje guhemba no guhana araza vuba azanye ingororano aragororera abantu ibikwiriye ibyo bakoze urasabwa gukora neza ndasabwa nanjye gukora neza nubwo nkubwira ibi ngibi kugira ngo twese dufatikanyirize hamwe kwitegura kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo mu izina rya Yesu tusoreje mu ijambo remeza kiyeri nanone nahawe rishyigikiye ubuhanuzi ibice 7 umurongo waho wa mbere turagera ku 12 turihuta kugira ngo twumve icyo Imana ishaka cyangwa siri kuvuga muri myaka uko ari ne ariko dushimye Imana kuko hari hasigaye nk'imyaka 2 n'amezi 8 murumva ko tumaze kumara umwaka n'andi mezi turi muri iyi myaka y'amage ariko Imana ishimwe kuko tugeze kuri uyu munsi Imana ihabwa icyubahiro kandi n'abantu rishima Imana kuko iminsi mibi turi kuyisatira ariko tunayivamo Imana idufashe kandi Imana tugire neza ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti nawe mwana w'umuntu uku niko umwami Uwiteka abwira igihugu cya Isirayeli amaherezo amaherezo ageze mu mpande nye z'igihugu noneho amaherezo kugezeho ngiye kuguteza uburakari bwanjye ngucira urubanza ruhanye n'imigenzereze yawe kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibambe ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho muzamenya yuko ari Uwiteka uko ni ku mwami Uwiteka avuga ati ikibi ikibi kimwe gusa ndore kiraje kiraje iherezo riraje iherezo riraje biragukangukiye dore biragusohoreye igihano cyawe kikugezeho wa muturage wo mu gihugu we igihe kirasoye umunsi uri hafi umunsi n'ivurungano mu misozi ndagira ngo nkubwire ngo suwo kuvuzwa mu impundu Imana idufashe ntabwo ari umunsi wo kuvuzwa mu impundu ni umunsi w'amakuba ni umunsi w'amaganya ni umunsi utaregeze kubaho Imana idufashe noneho ngiye kugusukaho umujinya wanjye ngusoze uburakari bwanjye kandi ngucira urubanza ruhanye n'imigenzereze yawe nkugarureho ibizira byawe byose ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibambe ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho muzamenya yuko nge Uwiteka ari nge uhana dore wa munsi nguyu uraje igihano cyawe kirasoye inkoni iragushibukiye ubwibone bukomezeho urugomo rurahagurutse ni nk'inkoni ihana ibibi nta uzasigara muri bo mu ndeko zabo no mu butunzi bwabo nta kizasigara habe n'icyubahiro cyabo igihe kirasohoye umunsi ugeze hafi umuguzi ye kwishima n'ugurwaho ye kuganya kuko umujinya ugeze ku nteko zaho zose Imana idufashe kandi Imana tugire neza mu izina rya Yesu muharanire gukiranuka gusa kugira ngo namwe muzabone umwami Imana muharanire kwezwa muharanire gukiranuka kugira ngo muzabone umwami Imana Imana yarambwiye ngo umuntu nzabwira buno butumwa zamusengere isengesho ryitwa kumusinganisha mbere nzamusengere isengesho ryo kwezwa ndetse no gukiranuka kabiri
isengesho ryo gumusinganisha gatatu isengesho ry'ikimenyetso urasaba iki urasabwa ikimenyetso kuburi w'ikimenyetso umuntu utari w'ikimenyetso uyu mukwabo ntabwo azahutaruka umuntu utari w'ikimenyetso isiporo ntabwo azahitaruka umuntu utari w'ikimenyetso uyu munzani w'urudodo turi imbere watugeze imbere nta muntu uzarutaruka utari w'ikimenyetso utari uburinzi utejejwe urasabwa kwezwa urasabwa gusaba imana kugira ngo igushyireho ikimenyetso igwereze n'ikintu cyitwa uburinzi kandi nanone imana igutere mu mwete wo kwezwa no gukiranuka mu izina rya Yesu murakoze cyane gutabarwa guturutse ku iteka kuba kuri mwe mu izina rya Yesu n'umugisha w'Imana amahoro y'Imana umutekano w'Imana urushaho kuba ku banyarwanda bose urushaho kuba ku banyamahanga bari hirya no hino badukurikiye bari kumva iyi message nawe n'Imana kubagezaho kimana ishaka nuko mwakwezwa kimana ishaka nuko mwahindukira amazi ikarushaho kuba amahoro ikarushaho kuba umutekano ikarushaho kubahereza ikintu cyose muyikeneyo ariko kwibukiranye kwa rya jambo nanone umuntu wijuse akandagira mu buki ariko indi shonje ikira cyose kirayihagira kirayiryohera ntabwo imana isha ifite umugambi wo kukwaka ubuki ahubwo ifite umugambi wo yuko wahindukira ubuki yagwaye ukarushaho kuburya ariko nimba wanze guhindukira ubuki imana irabukwatse ibuhereze abafite inzara n'inyota yo kurya ubuki mu izina rya nde mu izina rya Yesu Imana idutabare kandi Imana tugire neza turaza gusoza tubasengera ko ari yasengesho Imana yambwiye nzabasengera murakoze cyane turagushimiye urakoze cyane murakoze Joel ariko twagiye twumva amakuru yuko hari abantu bari hirya no hino bagiye batubwira ko Imana iri kugukoresha nyuma y'ubutumwa watanze kuri Vision TV abantu benshi ni ibiki Imana yagiye ikora hari abajya batubwira ngo bakize babonye uri mu imbaraga z'Imana no gukora kwayo wowe nkawe turi kumwe uyu munsi suku gira ngo wenda twira ariko nabwo ntitwabura kuvuga imbaraga z'Imana n'imirimo yayo byagenze bite murakoze cyane uko byagenze hari abantu bankurikiye bari mu ntara hirya no hino bari barujwe n'uburwayi butandukanye barujwe n'amahembe barujwe n'uburwayi bw'abadayimoni ariko nshimye Imana ko umusaruro wa mbere nabonye muri uku gukora kw'Imana nuko abantu bakijijwe bakiriye agakiza bahindukira Kristo kandi n'ubu murimo urakomeje baracyahindukira kabiri nuko Imana yakoze ku mibiri y'abantu bari barujwe n'uburwayi butandukanye kugera na bugingo n'ubu ngubu biracyakora imirimo ubu barakize abarwaye mu nda abarwaye imitwe idakira abarwaye abadayimoni Imana ishimwe ko ubu ngubu barakize ni bazima Imana ishimwe bagiye bamamagara deja hari nabo nashyitseho kuri teri bambwiye ko bakize tugiye gushima Imana Imana ishimwe kuko yakoze icyo gitangaza ubundi si byo twirata twe twirata Kristo Yesu uri muri twebwe bagiye bakira wabagezeho cyangwa ni kuri telefone ese kuri telefone uravugana n'abantu bitangaza bigakoreka ibyo biroroshye cyane kuri telefone ndavugana n'abantu ibitangaza bigakoreka burya ndagira ngo nkubwire ngo igitangaza ntabwo gikoreka kubera ko navuganye n'abantu ahubwo igitangaza gikoreka kubera ko Imana iri muri njyewe ibera hose icyarimwe ubwo rero ibitangaza birakoreka ndasengera abantu kuri telefone imirimo n'ibitangaza bigakoreka ariko ibyo si byo twirata turirata Kristo udukoresha ibyo bitangaza Imana ishimwe okay urakoze cyane courage kandi Imana ikomeze gukoresha birenze kugira ngo benshi baruhukire muri ubu butumwa yaguhaye kandi umwuka w'Imana akomeza abane nawe reka tuge umwanya rero turimo dusoza usengere abo bantu nk'uko Imana yagutegetse kubasengera Imana ikomeye Imana ikiranuka Imana iri hejuru y'amajuru Imana yabayeho byose bitarabaho Imana yaduhamagaye Imana yadutoranyije haleluya
turagushimiye kuko Kristo Yesu komeje gukora imirimo n'ibitangaza abantu akaba ari kuguhindukirira. Haleluya! Christi for the sons, Lewin Mola. Nifo the sons, Lewin. Haya sini for the sons, Shelewi Ninimo. Amena. Turagushimiye Christi for kukuri hariwe. Nimo uri hariye. Aye daye for the sons. Haleluya! Rero Kristo nagushimaga. None sengeye abantu hirya no hino bakurikiranye iyi message, kuko wambwiye ngo njye mbasengera nzabasabire ibintu bitatu byonyine. Mbere na mbere warambwiye ngo ibyifuzo abantu bafite babifashe hasi. Haleluya! Basengere icyifuzo kimwe cy'ingenzi. Icya mbere Imana yarambwiye ngo nzabasengere kwezwa. Ndabasengeye rero kugira ngo bakurikiranye ubutumwa, nibezwe bakiranuke. Haleluya! Bave mu byaha bahindukirira Uwiteka, kuko Uwiteka yiteguye kubabarira no kugirira neza. Haleluya! Kabiri nsabye ikimenyetso kuri buri wese ukurikiye mesaje. Gatatu nsabye, haleluya, uburinzi ku muntu wese ukurikiye mesaje ndetse n'abatayikurikiye. Haleluya! Nabo turabazirikanye, tuzirikanye imiryango y'umuntu wese Kristo. Haleluya! Haleluya! Uzagenda kumva ubutumwa, uzumva ubutumwa. Turasenze kugira ngo imbaraga z'ijuru ziganze, gukomera kw'Imana kuganze, amavuta y'Imana aganze, iyi myaka igera kuri ine Kristo. Haleluya! Ujye urushaho kubera abantu bawe maso, ujye urushaho kurwanirira Kristo abanyarwanda n'abanyarwandakazi turabazirikanye, abakomeye n'aboroheje turabazirikanye. Haleluya! Abamenye Imana n'abataramenye Imana, kuko atubwiye ko Kristo, oh haleluya, uzarinda ubwoko bwawe kubw'imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe. Turakwinginze kugira ngo barinde rero abo guhabwa agakiza, bahabwa agakiza, buhindurire benshi kuri wowe, kuko niyo ntego dufite. Dufite intego y'uko Imana yakora imirimo abantu baga amena. Dufite intego y'uko Imana yakora imirimo abantu bagahindukira, abantu bagakizwa, abantu bakamenya Imana, abantu bakava mu buyobe, abantu bakava mu rujijo, abantu bakava haleluya mu kigare cy'abadayimoni. Imbaraga zawe zigaragare. Kwambuye Satani ubuzima bwa benshi uyu munsi, izina ryawe nirishimwe. Urakoze rero kuko daye uhabaye kandi amena. Urakoze Kristo kuko ugaragaje ukuboko kwawe no gukomera kwawe. Imbabazi zawe zikaba zitubayeho, zikaba zibaye ku Banyarwanda, zikaba zibaye ku bakomeye, zikaba zibaye ku boroheje, zikaba zibaye ku banyamahanga hirya no hino. Haleluya! Turasenze kugira ngo wiyerekane kandi witamure muri byose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen, amen, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Soje dusenga ariko twashaka ko twavugana nk'abafasha mu bundi buryo bwo kwegera Imana, bwo gukiranukira Imana, kuko ariyo ntego dufite. Ubundi umuntu yamaze guhindukirira Kristo, yamaze kwezwa, yamaze gukizwa, ndizera ndashidikanya ko nta bitangaza Imana itakora mukozi w'Imana. Wahindukiriye Kristo nta bitangaza Imana itakora. Wahindukiriye Kristo ntacyo wabura n'Imana. Rero ku bantu bakwifuza ko nabafasha cyane kwatura ibyaha bakava mu buyobe barimo bwo kugoma bakora ibyaha bitandukanye, bampamagara kuri 0 7 8 5 5 1 9 cyangwa se 0 7 8 2 2 3 5 9 3 9. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Tigo cyangwa Airtel ni 0 7 2 5 4 5 5 6 6 3. Uwiteka arushaho kubahaza ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nanywaga inzoga icyo gihonono ntangira no gukorera amafaranga. Urumva icyo gihe twari mu ntsinzi, twatangaga intsinzi, twari twibereye mu bagabo, mu basirikari, tuvuga tuti basaza bacu nimwe mwaturokoye muze umubwira uti rwose. Uwo munsi rero ndaryama nka saa tanu ijwi rivugira mu gikuta rirahamagara ngo yewe nyiraguhirwa we ndashiduka. Shidutse mbaza mama na barumuna banjye, ntese umuntu umpamagaye muramwumvishe batebwa wanyweye genda
ariko Imana iguhamagara uri wenyine ivuga ijwi ryayo ukaryumva uri wenyine niyo waba uri mu bandi bantu benshi niyo waba uryamanye n'abantu benshi niyo waba ugendana n'abantu benshi mu modoka iyi Imana ivuze wowe wumva ijwi ryayo wenyine naratungutse abanyamwuka bati kwa jina la Yesu zote binite mu izina rya Yesu abadayimoni bashye Satani utsindwe kuko bari babizi ko ndimo shitani ntabwo nabarenganya bene data n'ukuri inshuti z'umusaraba ntabwo nari kubarenganya bavugaga ibyo babonye kuko bari babizi ko ndwana baravugaga bati none uyu mugore aje kudukubitana no mu rusengero nyuma rero nari umukobwa w'amahane witwara nk'abagabo witwara navuga reka mbivuge gutyo nari nk'igishega nari igishegabo niko babyita mu kinyarwanda cyiza nari igishegabo hanyuma tuza kwimuka ahantu twari twarabaye twabaga kuberaje aho genocide yadusanze tujya gutura mu mugi w'iwacu ikamembe ngeze ikamembe noneho nyine njya ku isoko tuzanye nanone n'abakozi b'Imana inshuti z'umusaraba twatumiye kugira ngo batugezeho ibintu bitandukanye ijambo ry'Imana ubuhamya indirimbo ndibaza ko turi mu cyanya cy'ubwatsi bwa Yesu iby'umwuka wera ari buduhe n'ibyo turi bubagaburire uyu munsi muri kumwe na evangelisti Tesire Beatrice ndetse nabazaniye umushyitsi umutumirwa w'ijambo ry'Imana uyu munsi ndumva muri buze kungurira koko nkoze ibintu bidasanzwe hari abamama bakunda ubuhamya uyu munsi murafashwa cyane mwari mumenyereye ubwanjye kuri Mass for Ministry na Nadine noneho uyu munsi twakoze agashya turifuza guteza imbere ubwami bw'Imana mu by'Imana yadukoreye bitandukanye gihewe narahamagaye kuvuga ubutumwa uyu nawe ni umukozi Imana n'umuvuga butumwa haraho Imana imunyujije uyu munsi rero ndabararitse mwese abari mu Rwanda mudukurikirana abari hanze y'u Rwanda ndabizi ko hari benshi badukurikira ikaze rero na karibu mubashe kumva umukozi w'Imana ngiye gusenga Imana tumwakira arabibwira amazina ye arababwira itorero rye arababwira umuhamagara afite ntaza kumuvugira ibintu reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi n'ubudahangarwa turagushimiye uwiteka Imana we waduhaye Yesu Kristo mwami tugushimiye ko yaducunguye tukaba turi hano nk'abagabo bo kumuhamya kuri uyu mugoroba hanyuma n'umutumirwa umushyitsi mu cyubahiro cye uko namutumiye kugira ngo aze kutugezaho ubuhamya ndetse n'ijambo ry'Imana mwami Imana twebwe twese umwuka wera tubeho kandi icyubahiro cy'Imana kitugote ngwino ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen karibu mumanje hanyuma usuhuze wivuga amazina neza cyane ko gutega amatwi ndagushimiye cyane Imana iguhe umugisha ndabasohoje mu izina rya Yesu nitwa Ange cyangwa Angela bakunda kunyita mama Karabo ndumuvuga butumwa ndumumama ufite abana bane n'umwozukuru umva rero urumva rero rwose ndakazi niko bajya bavuga ndashimira Imana haleluya byose biva mu gusenga byose biva ko Imana iba yaradutoye ikadutoranya ikadukura mu magana menshi y'abanyabyaha ikadukura mu isayo ikadukura mu byaha by'uburyo butandukanye yarangiza ikatweza ikaduha gakiza ikaduhindura abakozi bayo nta hantu na hamwe Imana itakura umuntu nta naho itamugeza nje kubwira abantu ko nta hantu Imana itakura umuntu nta hantu habi Imana itagukura nta na hantu heza Imana itakugeza kandi mbabwira ngo Imana ni urukundo Imana ni ibyishimo Imana ni amahoro yacu numukozi w'umuhanga numubyeyi mwiza numushumba mwiza uragira intama ntatakaze nimwe niyazimiye akajya kuyishaka akayishaka niyo yaba yagiye mu bihanamanga akemera akajyayo akayikurayo akayishyira ku bitugu akayigarura mu rwuri
rero ntimugira ubwoba, Yesu arahari kandi aradukunda, Yesu aragukunda, Imana iguhe umugisha. Hanyuma nkunda kuvuga ijambo ry'Imana, nkunda gusenga, ndi umunyamasengesho, ndi umwinginzi, nibyo byakuze cyane, nibyo nisanzemo n'ubutumwa ndabuvuga, nibindi umwami Yesu ankoresheje no gusengera abarwayi no guhanura no nibindi byinshi zampano nyinshi z'umwuka wera. Ariko cyane cyane nkunda gusenga cyane kurusha ibindi, nkunda gusenga, nkunda kwinginga, nkunda kuba ku karago, muri make ndi inshuti ya karago, kandi mbikuramwe amahoro, mbikuramwe umutekano, muri ibyo ngibyo ndarya mba mfite amahoro y'umutima cyane cyane, umuryango wanjye ubunezerewe kubera ko amasengesho azana umunezero. Yesu aba umugisha. Reka rero wenda twifashishije ijambo mbere yuko ntanga ubuhamya bwaho Imana yankuye, reka mbabwire icyo gusenga bimarira aho nabikuye. Ijambo ngenderaho nsenga ni igitabo cya Yakobo, ngirango ni igice cya gatanu, igice cya gatanu ku murongo waho wa 16. Ni wo murongo nasomye mpita numva ko gusenga ari inshingano za buri wese kandi ni itegeko ry'Imana. Haleluya. Iri jambo riravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Reka tuvuge kuri uwo murongo ho gatoya cyane. Nuvuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Bivuga ngo hari igihe usenga utari umukiranutsi, icyo gihe ntacyo bikuzanira. Bivuga ngo hari igihe usenga uri n'umukiranutsi ariko ntusengane umwete, icyo gihe nabwo ubibonamwe umumaro mukeya cyangwa rimwe na rimwe ntunakugereho. Iri jambo riravuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu, bivuga ngo musubire inyuma murebe abo mwakoreye amakosa. Dusubire inyuma turebe abantu twagiye tuzirika kubera amagambo yacu, kubera kamere, kubera kavukire, kubera bya bindi byose twabayemo. Usubire inyuma usange mwene so, usange umuvandimwe, usange umuturanyi, mwaturirane ibyaha ngo kugira ngo mukizwe. Haleluya. Nuko ngo nimumara gukizwa, nimumara kwaturirana bya bindi mwagiranyeho ibibazo, nibwo uzabona gusenga amasengesho yawe akumvikana. Hari irindi jambo nuko ntajya mu bintu byinshi, ndashaka gutanga ubuhamya. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Uwiteka. Nicyo cyatumye na Yakobo avuga ngo mubanze mwaturirana ibyaha byanyu, nimumara kubyaturirana mukizwe. Hanyuma nimumara gukizwa mube intungane cyangwa se abakiranutsi. Nimumara kuba abakiranutsi musenge kandi musengane umwete. Imana ibahe umugisha. Iyo nsomye iri jambo rituma numva nshaka gusenga cyane, rituma numva nshaka kuba mu masengesho, rituma numva ubuzima bwanjye bwose nahora nsenga, mbega nkasenga full time nta kindi kintu kindi numva nanganya no gusenga. Yesu abahe umugisha. Hanyuma rero bene data nshuti bakundwa, musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Kandi iri jambo riratubwiye ngo mwaturirane ibyaha byanyu, namurangiza kwaturana mu muntu uko mukizwa. Hanyuma mwibuke ko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Bishatse kuvuga rero ngo mugire umwete mu gusenga. Niba uri umukiranutsi ukaba warakijijwe, ugira umwete mu gusenga. Reka rero mbabwire mbere yo gusenga aho narindi, kugira ngo ngere kuri uru rwego rwo kuba umuvugabutumwa, kuba umunyamasengesho, kuba umukozi w'Imana, kwitwa umwana w'Imana. Ntabwo ariko navutse, navutse nsanga iwacu, ngira ngo iwacu nta n'idini bagiraga. Ngirango nta n'idini bagiraga kuko ntabwo nigeze naribatirijwe mu Katolike, kwa kundi twajyaga kwiga gatigisimu. Tugeze mu mwaka wa gatandatu primeri,
iyo wabaga wararengeje iyo myaka utarabatizwa iwanyu batarakubatirishije cyo gihe batwitaga abapagani noneho rero nakuze mbona iwacu nta ujya mu misa banyogokuru nabo bajyaga mu misa ngira ngo kwari nko kwiyerurutsa kuko baraterekeraga ndumva urumva bariyerurutsaga barangiza guterekera bakajya no mu misa hari hari ikintu bita bita kubandwa ndabizi mama yajyaga abandwa nyogokuru yajyaga abandwa n'abandi ba mama n'abandi bantu n'abakecuru bakajya twari dufite insina nyinshi z'umukara bakajya munsi nabambaye utuntu tw'uducocera ukuntu dusataguye mana yanjye ibyo bintu nabimenye nkuze ariko bene ibyo bintu byose bigenda bitugiraho ingaruka bene data niyo mpamvu dukwiriye gusenga ubudasiba kandi tugasengesha umwuka iteka kandi tugasenga dukijijwe noneho barangiza nyine ku cyumweru bakajya mu misa papa rero yanywaga inzoga cyane noneho akabatangirira ku nyine ahantu twari dutuye ku makabari akabatangira akabwira mama we akamubwira ati mama ibyo bintu byo kujya gusenga nibintu warayikoze byihorere ngo no nkugurira agacupa ndagira ngo mbwire abantu nyine bumva umuryango naturutsemo nawe ubwe akabigaya kandi adakijijwe akamubwira ati ngo no nkugurira agacupa ubundi wiyicarire winywere twitahire we kurushywa n'ubusa ujya gukora mu jisho ry'Imana ngira ngo papa yarazi ivanjira hari nuko ariko ndashimira Imana y'amaboko ndashimira Imana itarobanura abantu ku butoni ndashimira Imana yagiye kuntarura iyo muri uwo muryango umeze gutyo ndayishimira ikampagakiza hanyuma rero nakuriye muri uwo muryango ngeze mu wa gatandatu ndabatizwa muri katolike ndanakomezwa hanyuma nyine nkajya mpazwa urumva ubwo njyewe nari mbaye umukristo w'igitangaza mu muryango nari mbaye cyane umukatolike babyita guhazwa nkafata ukaristiya nyine kwa kundi muyifata neza kandi numvaga bishimishije nabayeho n'umureji yo Maria mba sinibuka cyane imoso yajyaga hejuru akaba ariyo bashyiraho ariko Imana ikura kure haleluya nta hantu Imana itagukura nta n'ahantu Imana itakugeza nta hantu haba Imana itagukura nta n'ahantu heza Imana itakugeza kandi mbwire bene data ni ukuri mukunde gusenga Imana n'urukundo Imana n'urukundo ikiza kureba kuri iyo kavukire uyu munsi simba ndumuvuga butumwa ntago bishoboka nihutishe kuko muhamya ngira ubuhamya bwinshi bw'ibice byinshi ngira ubuhamya bw'ubwo buzima nabayemo bwo kuvukira mu iyo miryango ngira ubuhamya bw'urushako ngira ubuhamya bwo mu ishuri ngira ubuhamya bwo mu ntambara ngira ubuhamya ngira ubuhamya bwinshi cyane reka nkomereze rero muri uyu muhamagaro aho Imana yanku hariho agakorasi nuko banyihanganire ndirimba ijwi rya 400 ariko ningera mu ijuru nzaririmba ijwi ryiza iry'Imana izaririmba niryo nanjye nzaba ndi kuririmba nicyo kimfasha oya iry'Imana nanjye iryo niryo nzaririmba ariko bo ngubu turi mwese ngira ngo ni nk'irya 400 ndirimba hari umuntu wahimbye agakorasi ndamukunda cyane Imana ijye imuha umugisha yaravuze ngo urantangaza Yesu we urantangaza ukuri umuntu muri puberi ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika urantangaza Yesu we urantangaza reka turekera tutaza no guhanurira kuri kamera haleluya ukuri umuntu muri puberi ukabahindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika urantangaza Yesu we urantangaza haleluya mba numva nshimye Imana aho yankuye urumva nakuriye muri uwo muryango hanyuma jenoside iraba reka nihute cyane jenoside yabaye mfite imyaka 17 urumva nari umukobwa mukuru ibyo naboneye mu ishuri ibyo nahure nabyo mu mashuri reka tubyihorere byiringaniza n'ibindi reka tubyihorere
uko umuntu yatsindaga ntagende yitwa hakagenda undi muntu yitwa amazina ya wawe undi naye ababyeyi bagahinduraho nk'inyuguti imwe cyangwa bakongeraho kandi kantu gatoya kugira ngo ibyabo bicemo hanyuma reka ibyo mbireke ibyo tuzagira umwanya wundi wo kubivugaho hanyuma genocide irangije kuba nabaye umukobwa w'umurakari semvuge ngo iki nari urabona ku ijambo ry'Imana rivuga ngo imibiri yacu ni urusengero rw'umwuka wera nge w'icyo gihe nari icumbi rya Satani kandi Satani mukuru atari ukuvuga ngo baba dayimoni oya nge ntekereza ko ari Lucifero warundimo ntago sinzi nigeze mbona mu kuzimu umwe afite ihembe rimwe wongera ngo yari suriye tona captain commander azafite nk'atatu Hamenye urwagwa ruryoshye ruhoze ruhiye neza ndibushyire papa. Urumva nge nari umunwi. Himbwira abantu ngo nkiri umukobwa ndi umukobwa w'imyaka 17, 16, 18 ngewe nanwaga nka primus nk'eshanu. Urumva rero genocide imaze kuba noneho ikintu cyabaye reka mvuge ngo nararomoye. Kandi ubwo ubusinzi buba bugendana n'ubusambanye. Nta Yesu yankuye kuri. Mbwira abantu ngo nta hantu Imana itagukura wowe uri gukora ibyaha ugashaka kubyihana bikakunanira hamagara Yesu araguha imbaraga nanjye yaranshoboje haleluya nyuma rero nari umukobwa w'amahane witwara nk'abagabo witwara navuga reka mbivuge gutyo nari nk'igishega nari igishegabo niko babyita mu kinyarwanda cyiza nari igishegabo hanyuma tuza kwimuka ahantu twari twarabaye twabaga kuberaje aho genocide yadusanze tujya gutura mu mugi w'iwacu ikamembe ngeze ikamembe noneho nyine njya ku isoko ikamembe ni muri cyahoze ari cyangugu noneho rero ni rusizi noneho rero Nanwaga inzoga icyo gihono no ntangira no gukorera amafaranga urumva icyo gihe twari mu ntsinzi twatangaga intsinzi twari twibereye mu bagabo mu basirikari tuvuga tuti basaza bacu nimwe mwaturokoye muze umubwira uti rwose ariko ndashimira Yesu amenyo yanjye ni mazima na wankubitiye icupa mu kabari nta burwayi bundi nakuyemo uyu munsi ndi muzima ndashimira Imana Iyandenze icyo gihe ntayizi nta nayitekereza ntashaka no kuyumva ntashaka no kuyitekereza ariko yo umugambi wayo kansingira ukamfata na wahura umugambi w'Imana uzagufata humura umugambi w'Imana uzagufata humura ubwo noneho twageze aho mu mucuruzi mu cora babyita gucora cyangwa se gukora fraude afroder twambuka muri Kongo twiba abakongomani nari umujura karite ya mbere ngo uvuka ba mu Rwanda ugatera ngo ngwiki nari umujura ku rwego rwo hejuru kandi njyewe sinakoraga mu mifuka ntabona gukorera iki mu mufuka naragusekera gukayanzanira wari umeze nk'abatubuzi bari bugungu umva abatubuzi ubu narabibasiye ubu ndashaka gukora ibiganiro byo bivuga ku batubuzi Then in Mache, Ariana Batubuzi b'iki gihe bo mu nzu y'Imana bakubwira ati mpereza 3,300 ngo uheshe umugisha. Zana ituro ribyibushye nkugire ku musozi kugusengera. Haleluya. Abo nzabavugaho. Bantu b'Imana mwige gusenga kugira ngo umwuka w'Imana bane namwe umwuka w'Imana nazaba ari kumwe nawe nta mutubuzi uzagutuburira nta muhanuzi w'ibinyoma muzahura ntabwo bishoboka kuko umwuka w'Imana utuye muri twebwe
yikiranya n'umuhanuzi umwuka akajya kubwira ngo ye ye ariko iyo utangiye gushidikanya ariko buriya n'Imana ibimbwiye ucunge sana reka tugaruka ko nta kari gaciyemo uvuze ibintu nabonye abona asanze mu giterane akajya huha abantu ngufu izina rya Yesu abantu bose baragwa imbere yanjye n'abashumba baragwa amuhuke nabwo ni kwa Yesu ntago duhuka amina ngo ariko wowe ngo ufite umutima uremereye umva nturoroshye Yesu agukoreramo amina ujye uhuha abantu umva abantu b'Imana bamenye ubwenge bige gusenga musengesha umwuka iteka ikindi kandi Yakobo yatubwiye ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete hanyuma rero muri ubwo butubuzi nari ndimo muri byo bibazo nari umwescrojanti narakubeshyabeshyaga nari nzi kuvuga neza nari nzi kwisobanura nari nzi gusobanura amagambo ukampereza imari ukampa imifuka ijana y'isukari nka kwishyura 70 watera amahane nka kuburanya kandi nka gutsinda abahungu banje abakarani banje bayinyujije hirya nari mfite uko ndi bubagenze murumva Yesu ahantu akura ubwo byumvikana nari umusinzi nari umusambanyi nari umujura nari umwesikoro kuburyo nta mana nari nkeneye nari mfite amafaranga ayo mafaranga yose naracuruzaga nkayajyana mu kabari nkavuga naricaraga nkavuga ati nkabwira nyirika bariti we aba bantu bose nta muntu numwe nshaka muri aka kabari zo nzoga zose ndaziguze nkazinywa nanywaga mitsingi 11 nkashyiramo Uganda warage nkenye nkashyiramo inzoga ya twakuraga muri Kongo iva mu biti yitwa kapita mbere bayita marira y'intare byose mwe murabizi uyu munsi barakubeshesha harya ni ngo zaje ubu ngo nitwa zatunuri ngo numumanura jipo ngo ni ibiki ngo za sinzi ibiki umva reka mbabwire Yesu Kristo naza nubwo waba waranywe icupa rimwe azaza ukirinywa azagusiga Imana reka nihute ibyo bintu nabibayemo imyaka n'imyaka nambere nari mbyibushyemo nambere nari mbyibushyemo nari umukobwa ubyibushye wiyezi ko ndi mwiza barambwiraga ngo nseka neza ngo mfite ijosi ryiza ngo nuko ariko nari mfite intenge yo kugira utwiso dutoya nazi kuyatereka ubwo ngende umunyamahane nararwanaga icyo gihe iyo namaraga gusinda nararwanaga umuntu yavugaga gato nkabana gukubisa ivide nkagupakira imodoka nkakujyana kwa muganga nta hantu wari kundega ahantu wari kundega nabaganziranye na umupolisi mukuru nabaganziranye n'umusirikari mukuru nabaganziranye n'abayobozi bakuru nabaganzwe nari umustari mu byaha ubu ndashaka kuba umustari mu bintu by'Imana ndashaka kuba umustari mu bintu byo ndashaka kuba umustari mwivuga butumwa kandi ubutumwa bwiza mujye mumenya gutandukanya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'ubutumwa bwiza bw'abantu njyewe rero ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo mvuga ko Yesu Kristo yapfuye akazuka akajya mu ijuru kandi akaba agiye kugaruka gutwara itorero haleluya ndumva nshaka kuba umustari haleluya wa Yesu Kristo amen Yesu akamamara muri jyewe ndumva mfashijwe ejo bone nagiye umuntu ntegewe haramaze njya numva ngo abaniga ngo abajyama kandi njye uwambatiza umuniga ariko nkajya niga satani n'abadayimoni nkajya maniga nkitwa umuniga wa Yesu nkajya niga dayimoni na satani yo Imana ishimwe hanyuma muri ibyo byaha reka mbyihutishe muri ibyo byaha bingana gutyo nzagaruka nzajya ngenda ntanga uduce duce cyangwa mbasobanurire buri kantu buryo nasindaga vuga ubusambanyi nakoze ku busambanyi buratandukanye ubusinzi buratandukanye ubujura buratandukanye tuzagenda tubisobanurira abantu hanyuma Imana ingirira neza umunsi umwe rero nanyweye natashye mfashe gutya ngo zitameneka hari ukuntu ubu fata gutya wujuje ukagenda iwacu habaga igicaniro cy'inzoga iwacu habaga igicaniro cy'inzoga n'amahane no kurwana mana warantabaye warakoze icyo gihe umunsi umwe ndabyibuka ku itariki 26 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2000 nta hanujuje neza mfashe ngo zitameneka kandi ubwo nabaga mpumirije ijisho rimwe irindi rikanuye
ubwo guhura nanjye yo uhuraga nanjye uri umurokore wabaga ugatoye nta murokore wavugaga ibingi bibavuga ngo abantu ngo barajya kubwiriza abandi ngo barajya kugira gute narakubwiraga ni mbabarira sinjya mvanga ibintu njyewe ndi mwisi yanjye nawe guma mwisi yawe imana ikuntumaho yarambuze cyangwa yananiwe kumbwira irantinya se izazi nyibwirire ariko ndababwiza ukuri utaranigwa garamye agira ngo ijuru riba hafi umunsi natashye nanweye ndyamye hari nka saa 5 z'ijoro mu mwaka w'ibihumbi bibiri ndaryama ngiye kumva numva ijwi mu gikuta ese ubwo gikuta mvuga twagiraga iyihe inzu y'ibyatsi ifite urugi rushwanyaguritse muri ayo mafaranga yose mwumva ibya satani sinigeraga ntekereza no gusanura inzu cyangwa ngo nubake inzu muri ayo mafaranga narayanyweraga gashira nkajya gushaka andi mana we ariya naya mabati ariya ni meza twebwe byari ibyatsi yari kigonyi bya bindi biti bigonyi ariko Yesu ni mwiza nta nubwo nigeraga mvuga ngo nibura sanure cyangwa ngure n'amabati angahe nubake ibya satana arabiguha hanyuma akafite n'inzira abinyuzamo abitwara abantu benshi mukavuga ngo mudusengere ngo inyatsi ngo mudusengere ikireka da ibyaho ubamo nibyo bigutera inyatsi nibyo bijyana amafaranga yawe hanyuma uwo munsi rero ndaryama nka satana ijwi rivugira mu gikuta rirahamagara ngo yewe nyiraguhirwa we ndashiduka shidutse mbaza mama na barumuna banjye ntese umuntu mpamagaye muramwumvishe batebwa wanyweye genda ariko imana iguhamagara uri wenyine ivuga ijwi ryayo ukaryumva uri wenyine niyo waba uri mu bandi bantu benshi niyo waba uryamanye n'abantu benshi niyo waba ugendana n'abantu benshi mu modoka iyo imana ivuze wowe wumva ijwi ryayo wenyine Imana iguhamagara uri wenyine. Ijwi rimpamagara bwa kabiri. Ndaryihorera. Ndongera ndisinziriza. Rirongera rimpamagara bwa gatatu riti nyiraguhirwa we ndagushaka. Navuga ati ubu ni babarozi bahangaha. Agace twari dutuyemo agace tuvukamo kabamwe abarozi we. Mana yanjye. Barya bashobora no kubucuruza ku manywa. Ntubu ni umurozi umpamagaye. Kubera bwa bushegabo n'amahane sinavuze ngo aranandoga cyangwa aranamfata ngo numve ngize ubwoba nafashe umuhoro ndasohoka nzenguruka inzu mbura umuntu kuko iwacu nta muhungu twagiraga jenoside yari yarabatwaye nyine ninjye wari mukuru mu rugo nari nk'umugabo ndi nk'umugore ndi nk'umwana be ibintu byose nicyo cyatumaga ngira ngo ahari mba nk'igishegabo ariko nta n'impamvu yo gukora ibyaha ntayo noneho ngarutse kuryama iryajwi rirongera rirampamagara ndaribwira nari ko giye ko ndagati kateretswe n'Imana kadahungabanywa n'imiyaga wa murozi we niba uri n'umupfumu uranshaka wicyo urashaka iki ijwi ry'Uwiteka rivuga n'imbaraga ntashobora gusobanura kuri kamera n'uyu munsi iyo ngibutse mu mubiri wanjye hahinda umushyitsi nkumva mpinze umushyitsi njya nibuka ukuntu Abisiraheli babwiye Mose ngo tujyane kureba Imana ujye ivugana nawe reka natwe tuvugane nayo bakihagera inkuba zirakubita imirabyi irarasa ati Mose subirani utaranigwa garamye agira ngo ijoro riba hafi ngo abahanuzi baba abahanuzi b'ibinyoma ngo abapasiteri urerere ndabizi ko bariho abo b'ibinyoma bariho ariko n'abukuri bariho abapasiteri b'ukuri bariho abahanuzi b'ukuri bariho abakristo b'ukuri bariho abashumba b'ukuri bariho haleluya abavuga butumwa b'ukuri bariho imana ishimwe ijwi rirambwira ngo nduwiteka uhereye nona ndagushaka mu nzu yanjye kugeza upfuye reka mbabwire za nzoga nari nanyweye sinamenye naho zinyuze naratenguwe mpinda umushyitsi mu izina rya Yesu njye mbyibutse nubu mba numva nka mikoro igiye nko kuncika ndatengurwa nkajya niterura nkazamuka nkikoza mu kirere nkongera nkiceka ku buriri noneho nkabwira abana bo mu rugo barumuna banjye ati nimungerekaho amavarisi bangerekaho amavarisi bangerekaho imyenda yose bangerekaho ngira ngo bari hafi no kuzana inkono z'ibumba bakanshyiraho
ariko byose nkabitera hejuru nkitera hejuru kugeza igihe umutima wanje Imana wemereje ndavuga ngo Mana niba ari wowe umpamagaye nukuri ndemeye basi reka kunyica nzajya mu rusengero ninazinduka yo ndetse nuko Imana yampamagaye Imana mu gitondo ubwo nahereye aho mvugira mu ndimi mu byukuri sinari kumenya ngo ni indimi cyangwa ni inzoga kuko nari natashye nanyweye sinari kumenya ngo ndi mu ndimi sinari kumenya ngo ndi mu mwuka sinari kumenya ngo nasinze mama we yagize ubwoba aravuga ati mwana wanjye arapfuye ati nsanzwe mfusha abangana gutyo ubuyu na waragiye atangira kurira ati bamuroze ati suhunda sigara niki ariko ni Imana yari impamagaye haleluya ndangije ndavuga ndandika mfata amakayi ndandika nubungira amakayi nkane nanditse muri iryo joro ndandika mwana wanje uranyemereye ndakubabariye nzakugirira neza nibindi bintu byinshi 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 ndandika amakayi ndaruha mpanurira barumuna banje mpanurira mama muri iryo joro ntabwo narinzi ngo ndi guhanura ntabyo narinzi rwose bwakeye mu gitondo saa kumi n'igice niho niba ture y'iwacu yatangiraga hari umugore warutuye ku rusengero avuza ingoma urumva sinavuga ngo ndabyuka ntabwo nari naryamye ntabwo nigeze ndyamye ibitangaza ni nkoko reka ni nkoko ubona ahubwo rusefero yinjiye mu ijuru bari bazi se ko nakijijwe ko Imana yampamagaye nijoro ninjira mu rusengero umva ibintu byambayeho mu rusengero bakozi b'Imana nimuzajya mubona umuntu aje mu rusengero nimukaje munoshana ko mushobora kumusubizayo naratungutse abanyamwuka bati kwa jina la Yesu zote binite mu izina rya Yesu abadayimoni bashye Satani utsindwe kuko bari babizi ko ndimo shitani ntabwo nabarenganya bene data nuko inshuti z'umusaraba ntabwo nari kubarenganya bavugaga ibyo babonye kuko bari babizi ko ndwana baravugaga bati none uyu mugore aje kudukubitana no mu rusengero ndinjira kubera icyo navuganye n'Imana n'ubwoba nakwagutitira ndagenda nicara hirya mu nguni ngicecekera mbwira Imana ngo mana umbabarire sinzasubire ku nzoga kuko ibindi byose nashoboraga kubireka kuko muri ayo mahane ntago nasambanaga nigurisha gutya ku muhanda nabaga mfite nka boyfriend ahantu umuntu umwe kandi iyo wabaga utari ikirara ntago twabanaga iyo wagura umugore w'umugabo nkabimenya naragukubitaga nkagushorera nkagushyira umugore wawe nkavuga ati iki gicucu cy'umugabo wawe gifate kizongere kugaruka iwanjye abagore barankundaga muri ibyo bintu kuko nta mugabo w'abandi natwaye nabanzaga guperereza niba uri ikirara kigenzi cyanjye mana yanjye nta handi Imana itagukura nta naho itakugeza niyo ntego y'ubuhamya ndetse nubwo tuvuga iby'ibyaha hari n'ubundi buhamya ngira bwo maze kugera muri Kristo iby'Imana yakoze uburyo Imana izamura umuntu uburyo Imana igukura mu mukungu ikakuzamurika kwicazanya n'ibikomangoma nta handi Imana itagukura ntaho itakugeza mwene data birangira rero mu rusengero uko byagenze reka nihutishe cyane n'ibirebire tuzagenda tuvunagura ariko reka ngere buryo nageze mu rusengero baranoshana bati araje satani ungimbere mani sumba byose ngendo munya baranoshana bamwe ndetse babanyabwoba bakanyura mu wundi muryango bagasohoka bagahita bataha kuko bari babizi ko ndi umugome bari babizi ko ndi inkoroshanyi bari bazi ko ndi mubi nari umustari muri ibyo byaha nari nambaye umwambaro mubi nambaye umwambaro wa Satani nambaye umwambaro w'abadayimoni nari nambaye umwambaro mubi Satani nta kindi aguhusibye kukwambika isura mbi nta kindi aguhemba birangira rero ndicarira ndabihorera ariko uwo munsi ndasenga ndataha no ku wundi munsi ndagaruka ndasenga ndataha no ku wundi munsi mari iminsi itanu ntasomye ku nzoga nanjye ubwanjye nahise mvuga ngo mana kurenza umunsi umwe ntanyweye ku nzoga navuga ati mwami Yesu narakijijwe ku munsi wa gatanu rero ndagenda negera umudamu umwe wavuzaga ingoma mu rusengero
ndamubwira nti nta hantu wanjyana gusenga arambwira ati we nari ngiye guhinga nari ngiye gutera ntabwo ari mu materaniro tujye mu cyumba ati ndagutwara bantwara ahantu hari icyumba cyabaga kirimo nk'abantu nka 300 hari ho ububyutsi icyo gihe bukomeye cyane kandi abantu banezezwaga nuko umuntu yihanye muri icyo cyumba ngezemo nicara ku ntebe ibyo kwicara ku kirago cyangwa kumukeka ntabyo narinzi nicara ku ntebe ariko ntangira kurira reka mbabwire ikikumenyesha ko wihanye ibyaha bikemera nuko umwuka wera aguha ubabara umubabaro wa byabyaha utangira kwibuka ububi utangira kubona ko ari bibi ifoto ya byabyaha ikajinza mu maso impapuro zindega zikajya zibumbura zihindagura yewe abawe ndarira mfata igitenge igipande kimwe cy'igitenge cyuzura marira nkajya nkamura ndarira mbwira imana ngo mana ese ubura basi urambabarira naho napfuye umunsi ariko basi wambabariye reka mbabwira imana n'inyembabazi mvuga imana y'imbabazi nabonye mvuga imana y'urukundo nabonye mvuga imana ishobora byose nabonye haleluya ndangije ndarira cyane groupe rero yasengeraga abantu iraza iravuga ngo noneho rero ngo tugiye kubanza kwatura no kwihana kugira ngo tubone uko dusenga ubu ngubu ho ngira ngo nta munyamasengesho ukihanisha abantu mumbabare ntimuntera amabuye rwose ibyo mvuze niko kuri ntimukivuga ku byaha ntimukivuga ku bicumuro by'abantu ngo mudakanga rutenderi mutabura bitanu cyangwa mukabura ibyo babemereye njyewe nyagira umuntu uzanyishyurira atike ye nibazi ko afite icyaha kuko ndakikubwira ngataha nkakubwira kira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza n'ese ibyo ngusengera bitazasohora niba amasengesho umunyabyaha hari kizira imbere y'Uwiteka urumva ibyo tubahanurira bizasohora reka ngarukira aho ngako nagaciyemo byarangiye abantu binjiye batangiye kwinjira mita mvuze induru ntiye baba we Groupe yinjiye mbona umuriro mbona amacumu mbona bamarayika mbona umucyo mvuze induru ndavuga nti mana yanjye we mbabarira natatse mvuga ngo mana yanjye mbabarira ntabwo nzongera gusinda sinzongera gusambana sinzongera kurwana sinzongera kubeshya sinzongera gutukana ye baba we ndarira none abayobozi b'icyumba baburi cyo bakora bamvana mu bantu benshi banjyana ku ruhande mu kindi cyumba kuko hari mu rugo rw'umuntu ariko ufite igisaro kinini yakoze nk'akasare gatoya gihurutuye ari barindwi banteraniraho banteraniyeho barasenga baransengera barampanurira barambwira ngo Imana ivuganye nawe ngo ndakubabariye Imana ibisubiramo inshuro zirindwi Imana irambwira ngo ngushyiriyeho imbabazi zihoraho nk'izo nahaye Dawidi noneho zandimi zamfashe cya gihe ninjoro zirongera ziragaruka niho namenyeye ko ari umwuka wera zigarutse ndongera nanjye nduzuzwa mvugira mu ndimi ntangira kuvugira mu ndimi no guhanura baranshecekesha kuko bo bari bakuru mu buhanuzi hanyuma Imana ivugana nanjye ndagira ngo mbabwire ngo sinasubiye muri cya cyumba muri rya teraniro rya babandi nari nagumyaho nasohotse niruka ndataha nari sohotse ndiruka kandi kwa kundi gukuramo kwa kundi umuntu yiruka nkazamura amajipo n'igitenge nkazamura nkiruka narinzi kwiruka kubera iwacu nari naragenze mu misozi narinzi kwiruka ndiruka nkagenda mvuga niho nahimbiye akaririmbo mu nzira muri ibyo bintu by'umwuka nkajya mvuga ngo Imana yangereye ibambe Imana yangereye ibambe haleluya nkagenda nkapfukama mu nzira mu muhanda nkashyira amaboko hejuru nkavuga nti Imana we na bwa businzi wabumbabariye na bwa busambanyi wabumbabariye Mana yanjye buse nzagukorera iki ese ubu witwa ndese nkwite nde ubu se bizagenda gute nzaba he nkongera Imana yanjye nkiruka kugeza ubwo nageze muri karitsiye y'iwacu muri ya makabari nanyweragamo inzoga ntangira kuvuga ubutumwa niho ivuga butumwa ryatangiriye mpagarara ku makabari no ku kibuga ndavuga nti yemwe mwabasinzi n'abasambanyi mwe umuriro w'Uwiteka uzabatwika nti ngeweho mwambuze nagiye ntubishaka naza nkurikire n'icyicaro cyanjye kirimo ubusa nti Satani ntazongera kumfata nti yemwe mwabasa bose bagasohoka bakareba bati yo TDC buriya agiye gupfa
yo tiburiya ni kuri yapfa ni kuri yabapfa buriya bati yasambanye nabagabijana iyijana burira mu ariko ndashimira Imana yari impamagaye haleluya kandi ndayishimira ko ntasubiye inyuma kuvuwa munsi kugera uyu munsi reka ndekera hanga reka ndekera mbabwiye uko nabaye muri ibyo bintu n'uburyo nakijijwe ubutaha nzababwira imbaraga z'amasengesho n'uburyo natangiye gusenga Yesu abaha umugisha ariko mwibuke rya jambo gusenga k'umukiranutsi gukingura ijuru ndetse gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi ariko yasenganye umwete nanjye icyo gihe nashyizeho umwete guhera uwo munsi natangiriye ku masengesho y'itatu sek amen mbwirima nta sinigeze mbwira Imana ngo impigitenge uko wahamagaye nkanje ndumva gaturika nanjye nasenze itatu itatu niyereza ubusa nta namazi yo kumugeza urumva Imana impa imbaraga Imana iranshoboza suko ibyaha bitanyitambitse suko ibibazo bitanyitambitse ariko uwiteka akanshoboreza muri ya masengesho yo wegereye Imana na irakwegera yo wirukanye Satani araguhunga haleluya reka dusenge dusengere n'abantu kugira ngo Imana ibafatishe imbaraga zayo kandi ibaha imbaraga zo kunesha ikibi ibaha imbaraga zo kunesha icyaha ibaha imbaraga zo gutsinda ibigeragezo ikigeragezo urimo cyose nubwo nari muri ibyo byaha ariko hari ibigeragezo nahuraga nabyo na nyuma yaho maze gukizwa hari ibigeragezo nahuye nabyo byagiye bigenda byoroha byagiye bigenda bihunga kubera imbaraga zo gusenga Imana ibana nawe mu gusenga muririmbyi wa 62 aravuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri ng'umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi buryo ngushaka kureba Imana haleluya reka musengesha umwuka iteka kandi musenge kandi mukunde gusenga naho nakuye gusenga guhera uwo munsi mpamagarwa nsenga mpamagarwa n'inginga mu byukuri no kuvuga ubutumwa no guhanura n'ibindi byose ndabikora ariko mbikora gake nkuko singuko nsenga kuko jyewe n'ubuzima uziko nshobora no kwicara sindye ntaniyirije nkajya mvuga ate ko subu nta muntu twabavuganye gahunda yo gusengara ibiryo nkabireka nti hatagira uwo nicira gahunda n'ubuzima gusenga n'ubuzima gusenga bikingura ijuru gusenga bimara intimba gusenga byomora ibikomere wowe ufite ibikomere nzababwira ukuntu urushako rwambereye rubi wowe ufite ibikomere gusenga bivura ibikomere wowe urugo ruri kunanira gusenga byubaka urugo haleluya Imana ishimwe wowe umuryango wataye gusenga bigarura umuryango ukakugarukira mukumvikana Imana ibaha umugisha mana yacu turagushimiye izina ryawe nirishyirwe hejuru izina rya Yesu rishimwe haleluya jambo ryawe nukuri riravuga ngo kuko uburakari bwawe ari ubw'akanya gato ariko urukundo rwawe ruzana ubugingo ahari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga turagushimiye kwaba bagenzi kwaba abantu bawe nubwo bari mu byaha bitandukanye nubwo bari mu bibazo bitandukanye nubwo gukizwa bibananira nubwo bananiwe gukuraho kamere zabo kandi bitirirwa izina ryawe turabasabiye izina rya Yesu rishimwe turagushimiye rero mana umuntu wese uzarebe iki kiganiro turamusengeye tumusabiye umugisha umuntu wese uzumva ubutumwa buzagira imbaraga zo kumukiza yaba arwaye azakire yaba afite ibibazo azasubizwe icyubahiro kikugarukire urakoze ko wumva kwinginga tubyambaje dutyo twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ishimwe ndumva nshaka gukurira Imana ubwacu amina harakaririmbo karimo kanzamuka eh kaska tumuka wera anturamo Imana yabamenye kera Imana yabamenye kera cyane amenye kera Imana yabamenye kera ababyeyi yatumenye kera Imana yatumenye kera cyane Imana yabamenye kera Imana yatumenye kera aywa bayikorera yabamenye kera ishimwe yabamenye kera cyane Imana yabamenye kera Imana yabamenye kera aywa Imana yatumenye kera cyane Imana yatumenye Ay Imana ya
yatumenye kera cyane, Imana yatumenye kera cyane.